ntekereza yuko umwuka uko biri kose iyo match arangiye yarangiye bagiye mu mateka ikiba gikurikiyeho no gutegura match ikurikiyeho ndatekereza ko tutagomba kuba imbata z'amateka ariko amateka tugomba kuyigiraho ibiro ni bidufasha ngira ngo twaze hano kuri match kugira ngo turebe niki dushobora gukora mbere na mbere hari byo tugomba kuganiraho hagati ya staff technique ndetse n'abakinnyi ubwabo hanyuma tugategura match yo ku cyumweru icyo ntekereza cyo nukuvuga ngo mbere na mbere nabwiye n'abantu no mu ntangamana nabwiraga yuko Gasogi muzayibona kuri juni ya 18 kubera iki mpamvu twabivugaga Gasogi ni ikipe nko kuri match ya Marine twakinnye tubura irema zikomeye harimo Captain Gi utari uri muri axe harimo Kaneza utari urimo bunabo kintu kipe Gasogi yenderaho mu bandi harimo abakinnyi twagurishije ariko aba basimbura ntibabona ibyangombwa byo gukina kubera twatangiye Amerika tutarafungura ibyo rero kuri yo juni ya 18 aba bakinnyi bose bazaba bahari ndatekereza ko ari cyo kintu kinakomeye cyane abantu bagomba kuza kureba eske nibaze barebe ese abakinnyi bashya dufite koko barakonvenka barabereka Gasogi ije ihatanira kuza mu myanya myiza barabereka Gasogi ije gutanga entertainment ku buryo bushoboka ibyo rero byose tugomba kuipruva kuri match tuzakiramo muhanga ntekereza yuko uko biri kose imache izafite umwihariko kuko ndatekereza yuko ariyo match tudafite impamvu nimwe tugomba kwitwaza nta excuse nimwe dufite nta rwitwazo na rumwe icyo tugomba gukora mbere na mbere ndabanza gusaba imbabazi abafana bacu n'abakunzi bacu n'abakunzi ba football muri rusange ko byagaragaye ko Gasogi ni ikipe ya buri muntu wese aba yifuza kumenya amakuru ya Gasogi ikibazo kiba iyo yatsinzwe buri muntu wese agira icyo avuga nuko bari abantu ndabizeze ibyo byose kuko nyuma yaho ngira ngo mukanya tujye kujya mu nama n'abakinnyi kugira ngo dutegure ino match en conséquence yuko tudafite excuse nimwe icyo nababwira rero nuko iyi match abakinnyi bose bazaba hari imache ni match ntekereza ko izaba iri mu rwego rwo hejuru nanje ubwanje ubu ngwimyitozo ndayitabira chaque jour buri myitozo ngomba kuba nyiriho kugira ngo ndebe aho ikipe mu buryo bwa murare mu buryo bwo kuganira na staff mu buryo bushoboka ntahabaye vice president agomba kuba hari ibyo bintu byose tukabireba ndatekereza yuko iyi ni match twiteguye kugaragariza abantu isura nshya ya Gasogi twiteguye kugaragariza abantu isura nshya ya Gasogi ndetse kandi no kugerageza gutangira igikorwa cyacu cyo kurushaho gukangurira ababyeyi kuzana abana kubibuga tuzana discipline dasanzwe dufasha abana kugira ngo nibaza ku kibuga tubahe impano kugira ngo bazavemo babafana beza bafite umuco wo gukunda football kuko ntekereza yuko kugeza uno munsi iyo tutaza kugira amahirwe twegwe yo kureba imipira turi bato ntabwo twakabaye dufite amahirwe yo kuba turi mu mupira uyu munsi wa none turashaka no kugira ngo ibyo bintu bishye no mu bana icyambere ku babyeyi bizafasha bitabana bizabafasha kwirinda imico mibi ku mwanya batakaza bari mu rugo icya kabiri bizabafasha rimwe na rimwe no kuba impano zabo banakunda niyo football kuko ubu ngubu twebwe turavuga tuti niba umwana umuzanye mu byo uzanye umwana wawe araza arebe make ariko turamuha ni impano kugira ngo n'ubutaha Gasogi nikina azagaruka bo niyo mpano mu nzira imwe cyangwa indi ntago ari ngombwa ko umwana bari umufana wa Gasogi cyangwa ari umwana w'umubyeyi ufana Gasogi ariko n'umwana w'umubyeyi ukunda umupira wenda twebwe icyo dukoze mvuga yuko Gasogi yazanye amateka muri iki gihugu yo kuzana udushya ubu turabitangije kugira ngo umwana wese uje ku kibuga abone impano abone izindi entertainment zimushimisha nk'umwana babone ababiganira abababyinira babone abakurubat babone aba bandi bagenda kuri bwa buntu bw'ubupine babone nuvuga ngo umwana ashobora kudekuvura n'izindi mpano ziri muri we abiboneye kuri stade ibyo ni bintu turimo kugerageza kugira ngo abana barusheho gukunda umupira kandi ntekereza ko ari bo bafite niba dushaka gutegura ejo hazaza dutegura abana